kubunda bundaho uyu ni umunsi wo kwihana eh uziko ari abantu bagera muri telefone ugasanga izina ry'inshoreke yitwa Claude akagenda inshorekeye akayita Claude noneho umugore wabaza uyu Claude uho ruhamagara atariko zubwo abantu babagabo mpamagara bose ugomba kubimenya yayise Claude kuko arabunda bunda ntimubizi se abafite ba Claude mu matelefone uyu munsi muwakuremo kuko biwakubwira ngo watakaje ubutware bwawe niba ufite ubundi uzarebe ikintu kibunda bunda nta butware kiba gifite iyo ufite authority ntabwo ubunda bunda iyo ufite ubutware bwawe ntubunda bunda icyaha kitwambura ubutware bwacu amen tugiye kujya mu mwanya w'ijambo ry'Imana sabe buri muntu wese aho ari uwumva agifite imbaraga mu mubiri ahaguruke cyo ni kimwe amin cya kabiri tujye dukomeza twibukiranye naho twicaye mugume muri safe distance hanyuma dusengerane ibyongeyeho kugira ngo hatagira umuntu uza kugira temptation yajyaga ibaho kera murabizi twajyaga dufatana mu maboko tugasengerana ariko simbona umuntu ufashe mu maboko undi buri muntu wese asengera undi mu mutima amen ariko rekabwo nongereho iki ngiki na buri muntu abanze yisengere abanze yisengere wibaze icyakuzanye imbere y'Imana wibaze n'icyo uri bukure imbere y'Imana ntugende uko waje amen hari amagambo nyankunda cyane aba muri Bibiliya hari igihe Yesu yari ari ahantu baravuga ngo kandi n'imbaraga yo kubakiza yari imurimo amen kandi iyo mbaraga yari muri icyo gihe n'uyu munsi iracyahari reka rero nsabe buri muntu wese ngo uzamure kwizera kwaho gatoya igihe dusenga ibikuremereye bikuvuna bikugoye bikunaniye ubyereke Imana hanyuma wizere kandi yuko iri buze kubikora hanyuma ariko mu gusenga usengere no kuri ruhande ngo nawe Imana imugirire neza tusenge turagushimye mwamana yacu Mwami Yesu waduhaye isezerano yuko igihe cyose tuzaterana mu izina ryawe uzazuka ba hagati yacu none turasenze ngo ube hagati yacu koko buri muntu wese uri hano afite ibyo yaje atwaye ku mutima harabaje baremerewe n'ibibazo bibagoye harabaje baremerewe n'uburwayi harabaje baremerewe n'ibindi byose n'abandi baremerewe n'ibyaha byawe uyu mwanya turasenze ngo reka imbaraga zawe zimanukire muri uru rusengero waje arwaye wese arwaye indwara y'uruhu arwaye indwara yo mu nyama arwaye indwara y'amaraso arwaye indwara y'amagufwa uburwayi yabafite bwose mu mubiri we imbaraga zawe zimanukire kumukoraho no kumukiza kandi turasengera umuntu wese waje aremerewe aremerewe n'ibibazo bimugoye bimurenze bimunaniye imbaraga zawe zimanukireho kugira ngo umwibutse y'ukuri Imana ishobora byose kandi ibyo ngibyo ushobora kumukiza turasengera umuntu wese waje aremerewe n'ibyaha rambura ikiganza cyawe gikomeye umukoreho kugira ngo umuhwiture kugira ngo umukomange kugira ngo ave mu byaha bye kugira ngo ashobore kugendera mu gukiranuka kwawe reka imbaraga z'umwuka wawe wera zimanukire muri riteraniro reka imbaraga z'umwuka wawe wera zimanukire kuri aba bantu bose reka imbaraga z'umwuka wawe wera zimanukire kwemeza umuntu ibyaha bye no kumuhindura kandi iri jambo uryambika imbaraga kugira ngo ugirire umumaro ubwoko bwawe buri muntu wese ari uri hano ari n'abarimo gukurikirira kure Mwami Imana turasenga ngo imbaraga zawe zikore ku mibiri yabo zikore ku mitima yabo zikore ku bugingo bwabo kugira ngo buri wese ahabwe umugisha uhabwe icyubahiro ubwoko bwawe nezerwe ubwoko bwawe uhabwe umugisha ugirire neza mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo amen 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 ngira ngo dutangira amateraniro pastor yabivuze turi mu kwezi kwa 12 turagenda twegera umunsi mukuru wa Noheli Noheli ije mu gihe cya coronavirus ariko turimo gusengera cyane ngo ituveho ituvire mu gihugu ituvire mu isi abantu bongere bagira umudendezo kandi nubundi cyazanye Yesu mu isi nicyo ngicyo tugiye gutangira urutonde rw'inyigisho nshya zijyanye no ku kwezi kwa 12
kandi inyigisho z'uko kwezi zose zizibanda ku gaciro ka Noheli, agaciro ka Noheli mu buzima bwacu. Amen. Uyu munsi turareba inyigisho ivuga ngo agaciro ka Noheli mu buzima bwacu, kudusubiza ubutware bwacu. Ndagira ngo muhanze mugaruke inyuma ho gatoya mu isezerano rya kera. Ubundi isi itangira, isi kimara kuremwa, hari ikintu Imana yari yakoze. Yamaze kurema ibintu byose, hanyuma ifata kimwe mu biremwa byayo kitwa umuntu, ikirema mu ishusho yayo, irangije muhumekeraho umwuka, abicyare mu kizimu. Ariko irangije iramubwira ngo nguhaye ubutware bwose, utegeke amafi n'inyanja yo mu nyanja, utegeke inyoni zo mu kirere, utegeke inyamaswa zo ku butaka, ugire dominion, ugire ubutware ku bintu byose naremye. Ariko imusigiriraho umupaka uzahora umwibutsa yuko we ubutware bwe buva mu kumvira. Iramubwira ngo muri ibi biti byose biri muri iri shyamba ujye ubirya, ariko hari igiti kimwe kimenyesha, gihesha ubwenge bwo kumenya icyiza n'ikibi, kiriya ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho gupfa ko uzapfa. Hanyuma Imana irigendera, niba ariko navuga nta naho yagiye kuko yarakomezaga ikamusura. Ariko mu gice cya gatatu tubona undi mujyanama mubi, ngo Satani araza aca mu nzoka. Buriya nacyo ni ikintu abantu bakwiriye kumva, kuko Imana ari umwuka, niko Bibiliya itubwira. Imana ni umwuka, kugira ngo itegeke ibyo yaremye bifite umubiri, yagombaga kubiha umuyobozi ufite umubiri kugira ngo abitegeke. Ntabwo byari binaniye Imana kubyitegekera iri mu mwuka, ariko kugira ngo bibone bimenye ko bifite undi ubitegeka, ifata umuntu imushyiramo umwuka kugira ngo ategeke ibifite umubiri. Na Satani nawe buriya kugira ngo akore, yakeneye guca mu kintu gifite umubiri kugira ngo avugane n'ibifite umubiri. Murankurikira neza. Yakeneye guca mu nzoka ifite umubiri kugira ngo ishobore kuvugana na Eva ufite umubiri, ishobore no kubeshya Eva ufite umubiri. Hanyuma ikibabaje nuko Eva yumviye inzoka, bava mu butware bw'Imana. Kuko iteka ryose iyo uciye ku itegeko, ubuvuye mu butware bw'uwarishyizeho. Hanyuma bumvira Satani ubutware bwabo barabonye. Aho niho dutangirira. Ariko hano muri bya bice badusomeye, nimugaruka muri Luka 24 niho ngiye gutangira, hanyuma tugaruke mu itangiriro. Abo twasomye mudahari, twasomye muri Luka igice cya 24 murongo wa 44 kugeza ku wa 49. Luka 24, njya mbwira abantu ngo iyi Luka 24 kuva ku murongo wa 44 kugeza ku wa 49 niyo resume, niyo ncamake ibaho ishoboka ya Bibiliya. Mu 40 gusa Yesu atanga incamake ya Bibiliya. Abwira abigishwa be, arababwira ngo umurongo wa 44, aya ni amagambo nababwiraga nkiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri jye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora. Mu yandi magambo arababwira ngo kuva ku itangiriro ukongeraho n'ibitabo by'amategeko, ukongeraho n'ibitabo by'amateka bya Isiraeli tubona, na Zaburi n'abahanuzi, byose ni jyewe byavuga. Ndaza kubibereka. Hanyuma 45 arabwira ngo abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Ati niko byanditswe kuri Kristo ko akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, ariko ntiyashoboraga kubabazwa ataravutse, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu. Nimwe bagabo bibyo. Urabona hano Bibiliya yose buri ikubiye muri amagambo icya mbere, ahera kuri Mose n'abahanuzi na Zaburi, akabereka yuko intego Imana yari ifite yari yo kuzohereza Kristo, akavuka, akazapfa, akazuka. Icyo ni kimwe. Ibindi byose ni icyo bitegura. Ndaza kubibereka. Ariko icyo siyo ntego ya Bibiliya.
intego ya Bibiliya ngo ni ukugira ngo abantu bababarirwe ibyaha kubwo kwizera Kristo. Wa wundi ibyanditswe byera byavugaga. Icya gatatu nuko itorero rihabwa mission, rihabwa ubutumwa bwo kujya kubwira amahanga yose yuko bishoboka kubabarirwa ibyaha mu mbaraga z'umwuka. Ubundi urebye Bibiliya nta kindi ivuga n'ibyo bitatu gusa. Ariko reka dusubire inyuma tubanze turebe kuki Yesu yagombaga kuza mu isi. Hariya iyo ugarutse mu itangiriro nyirango abajya abandika imishinga bo barabizi burya kugira ngo uzandike umushinga mwiza wemeze abatera nkunga ugomba guhera ku kibazo. Kavuga ngo twabonye hano hari ibibazo ibi nibi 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 nibi, none uyu muryango dukoramo ufite intego zikurikira zizakemura ibi bibazo biraha hano. Buriya rero kina abantu batari basobanukirwa neza ngira ngo musobanukirwe uyu munsi, ndagira ngo mubanze mwumve igihombo ibihombo bitandatu icyaha cyateje umuntu kandi nuno munsi tukigenderamo ibihombo bitandatu. Noneho numara gusobanukirwa ibyo bihombo uzumva neza, uzamenya neza ndetse uzifuza kurushaho kumenya ubutware Yesu yatuzaniye umunsi yavukaga ku isi. Ibihombo bitandatu byazanywe n'icyaha. Umva icya mbere, baratubwira ngo nkuko nawe babwiye mbere, ubundi umuntu yari afite ubutware bwose ku byaremwe byose, yari afite dominion, yari afite ubutware ku nyoni zo mu kirere, afite ubutware ku mafi yo mu nyanja n'ibindi bibamo byose, afite ubutware n'ibikubiri mu isi. Bikubwira ngo iyo Adamu yavugaga ibintu byose byaramwumviraga. Niyo mpamvu Bibiliya iratubwira ngo Adamu wa mbere ngo yavuye mu gitaka, ngo ariko Adamu wa kabiri ari we Yesu we yavuye mu ijuru. Ariko bombi bitwa ba Adamu. Bivuga ngo icyo Yesu yaje gukora, yaje kutwereka uko Adamu yagombaga kumera. Yesu yaraje yategekaga amazi akabwira ati mazi remera nkugende hejuru, akagenda hejuru y'amazi ntacubire kuko yari afite dominion, yari afite ubutware ku mazi. Akaza akabona amadayimoni, we yabonaga amadayimoni abandi batabona. Kubera iki? Kubera ko ari ibyo mu mwuka ari n'ibyo mu mubiri, we yarabitegekaga ibyaraho byose. Ahubwo buri ikosa Adamu yakoze, Adamu wa mbere, nuko Imana yaramubwiye ngo uhingiriye ingobyi kandi uyirinde. Ntiyabaza ngo se nyirinde iki? Imana iba yaramubwiye ngo nturebe ibiri mu mubiri gusa, kuko yari yamubwiye ngo ibiri muri ingobyi byose including na Satani wari urimo ariko mu buryo bw'umwuka yagombaga kumutegeka uzanabibona. Niyo mpamvu Yesu amaze kuza yahaye abigishwa b'ubutware, arababwira ngo mbahaye ubutware, mbashubije ubutware, mutegeke amadayimoni, uwo muzarambika ibiganza azakira, nimwirukana amadayimoni azagenda, ibyo muzategeka byose Data wo mu ijuru azabikorera muri mwebwe. Haleluya. Ikintu cyazanye Yesu ni ukugira ngo asubize umuntu mu butware bwe Satani yamwambuye. Ariko ndaza kubibereka, ariko reka tubanze turebe ibihombo icyaha cyateje. Ibihombo bitandatu byatejwe n'icyaha. Igihombo cya mbere, byatandukanije umuntu n'Imana. Nimusoma hariya ngo ubundi Imana yari ifite akamenyero ko kuza ikagenderera Adamu na Eva muri Edeni, ariko bamaze gukora icyaha Imana ije muri Edeni bajya kuyihisha. Barabundabunda, batakaza imibanire myiza bari bafitanye n'Imana. Iki ndagira ngo mugitindeho, mugitekerezeho cyane, kubera yuko Imana ije kubareba igasanga bagiye kwihisha, bari bakoze ubusa kuko n'ubundi Imana yarabarebaga, Imana yibona byose. Ariko igihombo kinini cyabayeho uwo munsi ni ugutandukana n'Imana, kuko ubutware bwa Adamu na Eva bwo gutegeka ibiriho byose bwari bushingiye ku mibanire yabo n'Imana. Kandi natwe ubutware bwacu ku buzima bushingiye ku mibanire yacu n'Imana. Nkunda kubahura urugero, ushobora kugenda ku muhanda ukabona umupolisi mugufi, mutoya mu ruti na mutoya mu myaka, ni mugufi arananutse
aranagaragara ameze nk'umwana, yambaye uniform yanditseho ngo Rwanda Police, Police y'u Rwanda. Ingofero ye, jacketi ye, wamureba ni umupolisi. Ikamyo ya toni 60 iza yihuta, iyo ahagaze mu muhanda akavuza ifirimbi agatanga amabwiriza, ikamyo iribwiriza igahagarara. Ni iki gitumye iyo kamyo ihagarara? Ntabwo ihagarikwa na wa mupolisi mutoya w'ibiro bikeye, ihagarikwa n'ubutware bwa Leta y'u Rwanda yamuhagaritse mu muhanda. Haleluya. Bikubwira ngo ubutware bw'uriya mupolisi ntibuva mu gihagararo cye. Ubutware bw'uriya mupolisi biva mu ahagarariye yubahirije amategeko ye. Haleluya. Ariko uriya mupolisi aramutse aje akantira ino kanzu, akayambara nk'uku nambaye, akagenda agahagarara mu muhanda agategeka ikamyo ngo ihagarare, wendi ishobora guhagarara kuko itemerewe kugonga umusazi. Ariko yavuga ati ibyo byose jyewe sinshinzwe kumvira abasazi, uyu musazi wambaye ikanzu ya gipastori urimo guhagarika imodoka ndamukatira nikomereze. Nibazaza bagafata uwo mushoferi bakavuga ngo wasuzuguye uyu mupolisi, azavuga toya, nta mupolisi nigeze nsanga mu nzira, nasanze umuntu wambaye ikanzu ya gipastori kandi abapastori ntibashinzwe guhagarika imodoka. Je nikomereje urugendo kuko nabonaga ari umusazi, kuko iriya uniforme y'umupolisi yayambitswe na Leta, ntabwo ari we wayambitse. N'uburyo ahagarika imodoka azihagarika mu buryo bukurikije amabwiriza n'amategeko y'u Rwanda. Hari sinya akora ukamenya ngo arakubwiye ngo hagarara hariya. Ariko yihaye kujya hagarara mu muhanda akaririmbisha nk'umuririmbisha korari, twabagarize noneho uyu mupolisi ibyo arimo kutubwira ko tutabisobanukirwa, ntibihuye n'amategeko. Buriya rero mu buzima igituma Satani adusuzugura nuko dukoresha ibimenyetso bidahuye n'ibyo utegeka Satani yashyizeho. Nta nubwo twambaye uniforme y'abashobora gutegeka Satani, ntabwo twambaye uniforme y'abashobora gutegeka Satani. Nkubwize n'ukuri, umupolisi ahagaze mu muhanda akambara uniforme yacuye yacikaguritse, ushobora kumureba ukavuga utari ku uyu muntu ashobora kuba nanone, ntabwo uyu muntu nubwo agaragara nk'umupolisi ariko iyi uniforme ntabwo ari y'abapolisi b'u Rwanda, kuko abapolisi b'u Rwanda bambara uniform iri clean ifite icyerekezo. N'umukristo wambaye ubushwambagara, Satani aramureba akavuga atari ku uyu muntu nubwo arimo kumbwira nubwo arimo kuntegeka ariko nta authority afite, kuko ubu bushwambagara ntabwo ari ubw'abana b'Imana. Kandi reka mbere iki ko bikora kujya we nagiye mbibona mu buzima bwa buri munsi. Twigeze kujya ahantu sinarimwe si kabiri, ndatanga urwo rugero rumwe gusa, turabwiriza hanyuma turangije igiterane dusengera abarwayi, umuntu umwe wari ufite amadayimoni yikubita hasi, dusigara tumusengera abantu bamaze gutaha. Niho nabonye uko Satani asuzugura abakristo bari mu byaha. Umuntu umwe atangira gusenga, Satani aramureba ngo nawe rero urahagaze uri muri ya mama turi muri asakuza uri muri terera hejuru ngo ejo muri mu masengesho yo kwiyiriza ngo ntiwari wazanye imineke mu gakapu ngo ugasohoka nk'ugiye muri toilette ukajya kwirya, ko none rero ngo uri mu mbaraga ngo urasenga ngo weva mu nzira. Noneho ndatekereza ngo uko uyu yari yariye imineke akaba ariyo Satani amusuzuguriraho, iyaba yarasambanye amureba byari kuba bibi kurushaho, kuko Satani we aba mu mwuka, ibyo wakoze arabirondora. Iyo uhagaze nabi nawe gatari ku uyu nguyu ntabwo yambaye uniforme y'abashobora kunyirukana, kuko umunsi Adamu yakoze icyaha yatakaje authority, yatakaje ubutware bwe. Ariko icyagaruye Yesu kwari ukugira ngo aze noneho mu ishusho y'umuntu adusubize ubutware bwacu, ibyo twahombye byose mu cyaha abitugaruri. Igihombo cya kabiri umuntu yari yahombye, icyaha cyaramushenye. Igihombo cy'amahoro yanjye, kuko ngo bamaze gukora icyaha barirebye babona bambaye ubusa,
batangira kubundabunda, batangira kwihisha kuko bafite isoni. Abantu benshi babaho ubuzima buri mu isoni. Abantu benshi babaho ubuzima budafite confidence kubera iki? Kubera ko bagendera mu byaha. Autorite ya urayitakaza iyo wagendeye mu byaha. Yewe uretse no gusuzugurwa n'abadayimoni, n'abantu baragusuzugura. Cyambere iyo wisuzugura abantu baragusuzugura. Icyo ni kimwe. Kandi abantu benshi babaho muri ubwo buzima. Ngo jyewe ntacyo ndi cyo, ngo jyewe ndi nk'umunyorogoto, ngo jyewe nta gaciro nkafite. Ariko Imana ikagubwira ko ninde wakubwiye ko udafite agaciro aho nturi mu byaha. Ngo jyewe nirebye mbona ndi mubi. Ninde wakubwiye ko uri mubi kandi wararimwe mu ishusho y'Imana? Ibintu byinshi abantu bakora biterwa n'icyaha, kuko icyaha cyazanye kwibona wambaye ubusa, ukibona uri mubi, kwibona usuzuguritse, kwibona ugayitse. Ushobora kuba uri umukene ariko kuba uri umukene ntibivuga ko ugayitse. Ushobora kuba uri umukene ariko kuba uri umukene ntibivuga ko usuzuguritse. Ushobora kuba utarize ariko kuba utarize ntibivuga ko usuzuguritse. Ibyo ni imitekerereze y'abantu. Ko mu mitekerereze y'Imana agaciro kacu ntikava mu byo dutunze, ahubwo nibyo Satani yabeshya abantu. Ubundi umuntu yari afite agaciro k'akagendana. Satani azaramubwira ati ariko buriya wibwira yuko uri yeruri ya rubuto nibwo wagira agaciro nk'ak'Imana. Ikinyoma cyarimo nuko nubundi Adamu na Eva bari bafite agaciro nk'ak'Imana, basaga n'Imana, ariko babeshya ko niba ry'urubuto ari bwo bongererwa ubutware barabutakaza. Natwe usanga kenshi ntabwo tuzi agaciro kacu muri Kristo, nkuko tutazi n'agaciro k'abandi. Reka ibi tujye tubibwirana. Hari igihe iyo tugiye kureba abantu tubarebera mu byo batunze, tukabarebera mu mashuri bize, ndetse rimwe na rimwe tukumva tugomba kubyibutsa abantu kugira ngo bamenye ko dufite agaciro. Agaciro kanjye ntabwo kaba mu modoka ngendamo. Agaciro kanjye ntabwo kaba mu nzu mbamo. Agaciro kanjye ntabwo kaba muri diplome mfite. Agaciro kanjye kaba mu wo ndiwe muri Kristo Yesu. Kuko ikinyoma Satani yashyizeho ni ukutwumvisha ko agaciro kacu kava mu byo dufite, kandi ibyo dufite biratakara. Erega burya niyo mpamvu ubona abantu bamwe kujya mu kiruhuko cy'izabukuru bibagora. Ndicara nkaba numva ko agaciro kanjye kari muri iyi kanzu, uretse ko iyo batajya bayitwambura niyo ngiye mu kiruhuko cy'izabukuru ndayitwara. Nabonye niyo bahambye umuntu hari ubwo bayimuhambamo, aho ni se bagenzi ikanzu arayijyana hehe ko izaribwa n'imiswa hari hasi. Ariko icyo nenda kubabwira, agaciro kanjye ntabwo kari muri iyi kanzu. Yewe n'ubupastori bwanjye ntiburi muri iyi kanzu. Niyo nambaye costume, niyo ndi muri dushe nambaye ubusa, mba ndi pastori. Ibitekerezo byanjye bigomba kuba iby'umupastori aho naba ndi hose, kuko agaciro kanjye ntikari muri iyi myenda. Agaciro kanjye kari muri Kristo Yesu wangize icyo ndi cyo. Haleluya. So rero abagenda wisuzugura ngo ariko giye mfite utuguru dutoya, ngo ariko giye mfite amabinga, ngo ariko giye ngo mfite imvi, ngo ariko giye ngo mfite iki, agaciro kawe ntikari muri ibyo ngibyo. Ibyo ni iby'inyuma. Ariko nicyo kibazo. Adamu na Eva barirebye ngo babona bambaye ubusa, batangira kwisuzugura, batangira kwiyanga, batangira kwihisha, batangira kwihishahisha. Umuntu wakoze ibyaha wese agenda yihishahisha. Nkunda kubibabwira hano, nubona ufashe telefone yawe, umugore yakubwira ati ariko wambwiye modo pase nkajya mfungura telefone yawe ugatangira kwihisha, kereka niba ukora mu nzego z'umutekano aho byakumvikana. Ngo yangwa kuki ushaka kumenya ibiri muri telefone yanjye? Jya umenya ko ufite ibyo uhishahisha. Jya utangira unashake niba nta byaha ukoreramo. Abandi yajya gutaha akabanza kukubundabunda sibasiba kuko afite umutima umucira urubanza, uri mu byaha. Niwicara bakavuga ngo bazaza gukora kontrole ku kazi, ukumva utangiye guhinda umushitsi, utangiye kubira icyuya mu ntoki, jya umenya ngo hari ibyaha wakozemo. Kuko iyo nta byaha ugenderamo, ugenda ufite confidence, uhagaze neza. Iyi modoka yawe ifite kontrole, ifite ibyangombwa byose, iyo umupolisi aguhagaritse ntabwo wumva uhinda umushitsi. Ariko iyo ufiteho agakosa gatoya, uravuga uti ubu ngubu agiye kuyanca tu. Uretse ko nabwira abapolisi barimo hano n'abandi bazanyumva nyuma, nabyo ni umuco mubi.
kumva iteka ryose umuntu atinya ko umupolisi ari bumuboneho ikosa kontrola imodoka umva kumva umuntu anje amafaranga ngo kirinyoteri inyuma ngo ntiyaka ni bangahe birirwa bari bakirinyoteri buri munsi kuko niyo iyo mvuye mu modoka kirinyoteri inyuma irazima senzahora nzenguruka imodoka ambira abantu ngo nimunde bireko kirinyoteri inyuma itapfuye nubona kirinyoteri inyuma yapfuye y'umubwira tujya kuyisimbura ariko wimuca amafaranga y'ubusa bituma tubatinya kandi tutagombaga kubatinya hari amakosa tugomba guhanirwa ariko hari nandi niba narengeje speed aho mpana kuko ndabikontrola ariko kumva nca amafaranga ngo kirinyoteri inyuma ngo ntiyaka ibyo byita kwiyenza hariho ibyaha hariho nibitari byo ariko nibibuza yuko umuntu wese ibyo ndabibabwira kuko ubundi giye nkunda abapolisi Siriya ziri nta n'umupolisi uje untega ngo ne kumutwara abantu ngo badatwara abapolisi ngo badatwara abasirikare giye kuva kera njyana nabivuga kenshi giye nkunda abapolisi kuko barara bari maso uje nkasinzira bona abasirikare ariko iyo nshakiye amakosa n'umubwira ariko se urimo uratuma nzakwanga kandi ubundi nabakunda ariko rero icyo ndimo kubabwira si nicyo ngicyo nababwiraga ngo umuntu wese iyo afite amakosa arabunda bunda icyatumye Adamu na Eva bajya kwisha munsi y'igihuru nuko bari bazi ko hari ibyaha bakoze Bibiliya yatubwira ngo iyo nta byaha wakoze ugenda ufite confidence ugenda wimye so reka nkubwire wowe wicaye mu hano cyangwa uzumva ubutumwa cyangwa urimo kubwumva niba uzi ko hari ibintu urimo kubunda bundaho uyu ni umunsi wo kwihana uzi ko hari abantu bagera muri telefone ugasanga izina ry'inshoreke yitwa Claude akagenda inshoreke ye akayita Claude noneho umugore wabaza uyu Claude uhora uhamagara atari gozo ubwo abantu babagabo mpamagara bose ugomba kubimenya yayise Claude kuko arabunda bunda ntimubizi se abafite ba Claude mu matelefone uyu munsi mwakuremo kuko biba kubwira ngo watakaje ubutware bwawe niba ufite ubundi uzarebe ikintu kibunda bunda nta butware kiba gifite iyi ntari igenda mu ishyamba igenda yemye n'inyamaswa zose nitagiye kuzifata iyo ziyibonyije ziribwiriza zikigirayo kuko n'intare ifite confidence ni umutware w'ishyamba iyo ufite authority ntabwo ubunda bunda iyo ufite ubutware bwawe ntubunda bunda icyaha kitwambura ubutware bwacu ese ubundi umugabo utinya ko umugore amenye ibyo urumva batabataye ubutware bwe ubundi ni ibintu urimo gukora byemewe kucyo bihisha uwo mu bantu ubwo hari ibitagenda hari abahisha amakonte hari abahisha amazina hari abahisha ibi hari abahisha aho bagiye n'ibindi nk'ibyo nyine igihe cyose uzumva urimo guhishahisha harwa umuntu yigeze kumaza ngo buriya se ngo uyu muntu agiye muri toilette bwo ntabwo wihisha ntuya iyo ngiye muri toilette ntabwo mba nihisha ndakinga kuko ni ibintu ngomba gukora mu kinyabupfura ariko ntabwo ngenda nihisha gusa iyo umuntu asohotse agiye ku ma toilette harwa mujye mubona twihisha kuzi ko nta cyaha kirimo twese tujyayo ariko hari ibintu uzajyamo ukagenda ubunda bunda menya ngo wagiye mu cyaha kuko uri munsi ya cya gihuru cy'ibyaha atakaje iki cya mbere atakaje ubutware bwe kubera atakaje ubusabane bwe n'Imana atakaje ubutware bwe kuri we ubwe icya gatatu atakaje imibanire ye n'abandi kuko Imana yabajije Adamu iramubwira ngo ariko Adamu ni iki gituma ubunda bunda aho ntiwakoze ibyaha ngo ntabwo ari jyewe ngo nuriya mugore wampaye ntimujya mubyumva se njye birantangaza cyane reka ngume muri uwo murongo w'abagabo kuko nabyo ndashaka ko muri iyi minsi tuzajya tubikosora cyane umugabo araza akakubwira umugore akakubwira ati uyu mugabo nca inyuma ukabaza umugabo utari rwose kuki uca inyuma umugore wawe ngo niwe ubitera ngo urumva ngo nta kinzanira kama mbiri yo ntashye mbambe ariko ngo iyo ngiye kwa nyina nshore iki ngo usanga we ngo afite care ngo anzanira kama mbiri ndeka nkubwire inshoreke yawe kuzanira kama mbiri ntizizana kuko igukunda iri muri customer care wowe uri umukiriya ntabwo uri umugabo igomba kukwitaho kuko abakiriya ugomba kubitaho ngo urumva ngo wampa agaciro nta kwaguha ariko umuntu yakoze amakosa akabyitirira abandi uzitegereze muri ubu buzima turimo umuntu wemera yuko amakosa ari we yaturutseho ni bake cyane bimwe mu bintu bitandukanye abantu ni no kutemera ibyo ngibyo icyaha cyatunda cyatandukanije umuntu n'undi
Adamu aho kugira ngo yemere icyaha cye agishyira ku mugore. Si jyewe n'uriya mugore kandi niwe wari urubuto. Autorite buryo iba yatakaye. Ubundi umuyobozi mwiza yemera amakosa akemera n'ayabayobora. Iyo abantu yobora bakoze amakosa ari wowe bashinzwe ugomba kwindosinga ayo makosa wenda ukaza kubakosora ariko wabakabarinze wabanje kubarengera. Adamu we ikosa yakoze aryimuriye ku mugore ariko birabateranye. Buriya zira divorce zose mubone zatangire kuri wa munsi Adamu yatangiye gutunga katuki aho kwemera ibyaha bye ngo ni uriya mugore nta nubwo ari uyu mugore turi kumwe ni uriya mugore hajemo na distance. Icyo si igihombo cya gatatu. Igihombo cya kane, Imana iramubwira ngo rero Adamu hari n'ibindi wazanye uzaniye ubutaka kuvumwa. Kandi ubwo wabuzaniye kuvumwa nabwo buzakwitura. Uzajya urya wiyushya kuya kandi ubu butaka buzakumerera amahwa n'ibitovu. So ugiye mu ntambara n'ibigukikije. Muzitegereza ibibazo byose dufite. Ubundi ubutaka yabutegekaga none bugiye kumurwanya. Buzamera amahwa n'ibitovu ajya mwica nanahinga bwanjye kwera. Siko bimeze se. Ubu bidukikije ntibyatumaze. Imvura iragwa nta kontrole tuyifiteho. Ikazi kadusenyera imihanda kadusenyera amazu. Ejo hakazi ibindi imirabyo ikarabye inkuba zigakubita abantu bagapfa. Imitingito ikazi igasenya ibintu ntabwo tugifite ubutware. So nature ibidukikije byahindutse umwanzi wacu. Kubera iki? Kubera icyaha. Murankurikira neza. N'ibindi tubona byose Imana ihindukira Eva iramubwira ngo Eva kubera yuko wasoromye ruriya rubuto ukarenga ku mategeko yanjye icyambere wari kujya ubyara unezerewe. Muzi ukuntu umwana aba mwiza tumukunda ariko ukamubyara ubabara. So, icyari kuba umunezero wawe gihindutse umuvumo. Uzajya ubyara ubabara ariko ikindi kirimo tubona cyane kuko icyo cyo ntacyo dushobora kugihinduraho. Kubyara ubabara ubwo nyine ni igihano twaragifashe ariko ngo no kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo nawe azagutegeka. Uziko buri ubusumbane turwana nabwo bwazanywe n'icyaha. Kiye numva abantu birwa bavuga ngo ubusumbane ubusumbane nkabwe n'ubusumbane ni ingaruka y'icyaha. Ubundi mu buryo bwo kurema kw'Imana umugabo n'umugore barareshyaga. Mu ishusho y'Imana niko yabaremye umugabo n'umugore niko yabaremye. Ariko bamaze gukora icyaha icy'Imana yahanishije umugore. Yamugabanirije ubutware bwiramubwira ngo umugabo azakujya hejuru gutegeke. Buriya n'ubusumbane ni ingaruka y'icyaha. Umugore yatakaje authority. Atangira gupigana n'umugabo atangira kushikurana n'umugabo atangira ku kuko yatakaje ubutware bwe. Nababwiye ngo inyigisho y'umunsi iravuga ngo kudusubiza ubutware bwacu. Umugore akongera akareshya n'umugabo muri Kristo Yesu. Abanyarwanda ngo ibi bizatugora kuko n'abagabo ntibiteguye kubasubiza. Abagabo bahanze aha n'aba barokore uzi kwicara ukumva urimo kubwira umugabo ngo ariko se ubundi ugasanga intambara yarose ngo urumva ngo kuvaho umugore wanjye yabyariye ngo ntakinzanira kama mbiri ngo mu gitondo ntanzanira amasogisi ngo barimo konsa umwana. Bitekereza urarwanira kaya n'uruhinja rutabasha kugenda. Wowe ushobora kugenda ukizanira amasogisi, wowe ushobora kugenda ukisukira amazi ukayashyira muri dushe, wowe ushobora kugenda ukizanira icyayi ukakinywa, wowe ushobora kugenda ariko ugasanga umuntu yaremye intambara kubera ibyaha. Uzi icyo bishaka kuvuga ibyo ngibyo? Natwe twatakaje authority yacu, ubutware bwacu. Ubundi bagufata nka big boy uri umwana. Rega nabyo buryo twatakaje ubutware bwacu nuko abantu batabibona. So twaramanutse duhinduka abagenerwa bikorwa. Kuko Yesu yaravuze ngo ushaka kuba umutware w'abandi ajya b'umugaragu wawe. None twe twabaye abagenerwa bikorwa. Bagomba kunshakira amasogisi, bakamanagurira inkweto, bakanzanira icyayi, bakanshyirira amazi muri dushe, bakanzanira abagenerwa bikorwa. Ndimo ndabigisha ingaruka z'ibyaha mu buzima bw'abantu. Uzi kubona umuntu asenya urugo rwe ngo nuko batamugize umugenerwa bikorwa ngo ntibanzaniye amasogisi, ariko ugasanga urugo rwawe rwasenyutse hejuru y'amasogisi.
byavuye hehe mu cyaha cyo ni igihombo hanyuma igihombo cya nyuma ubundi buryo umuntu yagombaga kubaho neza sibyo yagombaga kubaho neza akanywa amazi meza agatura heza akarya neza kuko Imana niyo yamugaburiraga ntabwo yagombaga kuvunika reka mbere cyaho bitandukanye ubundi gukora ntabwo ari igihano njya numva abantu bamwe bavuga ngo ikintu kizanezeza mu ijuru nuko tutazakora nkababwira ni muri ibeshya ubundi mwitangirira umuntu yagombaga gukora uzi igihano aho kiri gukora ufite stress gukora wiyuhakuye icyo ni kimana yashyizemo gusa yaravuze ngo muzajya mukora mukore cyane musarure biki muhinge ubutaka bwanjye kwera murije mwiyushya kuya ubundi barakoraga ariko bakarya iby'Imana yabahaye kandi byari byinshi muzarebe y'Imana itanze itanga byinshi utera igiti kicunga iyo kigiye kwera kera amacunga arenza ushobora kurya siko bimeze uhinga umurima w'ibirayi iyo byagenze neza wera ibirayi birenze ibyo ushobora kurya wenyine kubera iki niko Imana itanga byinshi ubundi umuntu yagombaga kurya atiyushya kuya Iki Imana yashyizemo kuvaho yaramubwiye ubwo wanze ubutware bwanjye jya kwishugurikira ishugurikire witunge wibesheho wishugurikire ugira ibyo wakoreye utakaza ubutware bwawe ugatakaza n'umushahara wabwo uzareberega no mu bakozi niko bigenda iyo wakoreraga leta ukanga kuyumvira utakaza umushahara wawe utakaza umwanya wawe ugatakaza n'umushahara wawe uherekezaga siko bigenda hari uwo mwarimu wabona birukanye bakamuha umushahara ukamukurikira iyo utakaje authority yawe utakaje ubutware bwawe n'umushahara wawe urawutakaza niko Imana yabigenje kuri Adamu na Eva n'umushahara wawe warawutakaje igihombo cya gatanu icya gatandatu irahubwira ngo rero no gupfa muzapfa indwara ziraje ubusaza buraje amaxida araje gupfa barapfa ariko Imana ibaha isezerano niryo ngiye kuvugaho hanyuma nganishe ku musozo ku murongo wa 15 w'icyo gice cya gatatu mu itangiriro irababwira ngo nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsindo ndagira ngo mwumvire ijambo neza ruzakumena umutwe kuko icyo Yesu yaje gukora burya abantu benshi bibwira ngo yaje kumena umutwe wa Satani no ubundi umutwe muri Bibiliya bivuga ubutware niyo mpamvu bavuga ngo umugabo ni umutwe urugo umutwe ni leadership umutwe ni authority umutwe ni ubutware icyo Yesu yaje gukora yaje kwambura ubutware Satani ubutware bwacu yari yaratwaye arabudusubiza amumena umutwe amwambura ubutware bwe niyo mpamvu batubwira ngo ubwo Yesu yajyaga ku musaraba ngo yivuze hejuru y'abafite ubutware n'abafite ubushobozi kubw'umusaraba niko mu Bakorosayi bice bibiri umurongo wa 14 na 15 tubwira arangije abwira abigishwa be ngo nahawe ubutware mu ijuru no mu isi none mugendere muri ubwo butware abanyizera bose bazarambika ibiganza ku barwayi bakire bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye nibindi icyo Yesu yaje kudukorera kuri Noheli yaje kudusubiza ubutware bwacu haleluya aza kudusubiza ubutware bwacu kugira ngo aho Adamu yari yadushyize habi ahadukure atugarure mu butware bwacu amagambo agera kuranga ngiye kubabwira hanyuma nkasoza icyambere baratubwira ngo abizeye Kristo yabahaye authority yahawe ubutware bwo kwitwa abana b'Imana kandi ubwo uri umwana w'Imana hirya mu Baroma akavuga ngo ubwo turi abana b'Imana turi n'abaragwa turabaraganwa na Kristo mu yandi magambo turi abatware ikibazo rero kirimo tugomba kumva ni ukubanza gusobanukirwa ikitwambura ubutware bwacu icyaha iki rero nicyo yaje kudukemurira avuga ngo aba bantu ntibashobora kwivana mu byaha kandi kugira ngo mbacungure sinshobora kubacungura nohereje marayika kuko si umuntu sinshobora no kohereza umwuka kuko azakenera umubiri kugira ngo abantu bamwumve avugira ururimi rwabo Imana iravuga ngo ndohereza umwana wanjye
wavutse mu buryo bw'umwuka ariko abyarwe n'umugore kugira ngo agire ishusho y'umuntu narangiza acungure bari abantu basubire mu butware bwabo. Ikibazo dufite rero ni iki? Benshi twaracunguwe ariko ntitwasubiye mu butware bwacu. Mbona abakristo benshi bakigendera muri biriya bihombo bitandatu maze kuvuga. Mbona abakristo benshi bagenda batibuka yuko iyo wabaye umwana w'Imana wambara uniform y'abana b'Imana kandi ukayigendana nk'umwana w'Imana. Iyo Satana kubonye wambaye uniform yawe neza iyo uvuze arakumvira. Ashaka kukubwira ukamubwira uto ya Satani ntabwo ari wowe untegeka nigiye ugutegeka. Yano abantu benshi bakwira ngo rega Satani arakomeye ndabizi ko akomeye. Iyo abadakomeye se Imana ibaherohereje umwana wayo ariko twe yadushubije ubutware. Niyo mpamvu Imana ivuga ngo murwanye Satani azabahunga. Ngiye iyo ntanze order agomba kumpunga sije ugomba kumuhunga. Kuko ikimpesha ubutware ndi connected ni Imana. Haleluya. Niyo maze kongera nkasubira mu mibanire yanjye myiza ni Imana. Icyo gihe mbona ubutware nkabugenderamo. Hambara uniform yanjye neza hagendera muri ubwo butware. Icya kabiri Bibiliya iratubwira ngo iyo uri muri Kristo Yesu nta rubanza uzacirwaho. Bivuga ngo Imana nta rubanza gucira nawe ntiwagombye kwiciraho urubanza. Niba ufite umutima ugucira urubanza ubwo uri mu byaha. Icyo ni igihombo cya kabiri yadukuriyeho. Igihombo cya gatatu Pawulo yandikira Abefeso arababwira ngo buriya bwanzi bwari hagati yacu butugabanye yabwicishije umusaraba we kugira ngo tube umwe muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo iyo turi muri Kristo Yesu ngo ntahabamo umugabo cyangwa umugore ngo ntihabamo umunyeshyanga rigabo. Rero ikibazo tugira njyewe ngira n'ibibazo iyo mfashe Bibiliya nkayishyirira abantu mu rurimi bumva bamwe mbona barimo gukobana. Ndenda kubabwira ngo iyo turi muri Kristo Yesu ntihaba umuhutu cyangwa umututsi cyangwa umutwa. Kristo wari muri twebwe turi abavandimwe. Cyo nicyo yaje gukora. Ariko bagenzi banjye ubuhutu bwanyu n'ubututsi bwanyu ni mu bukomeze. Njye ndi muri Kristo Yesu. Abantu bamwe barambwiye ngo pastor ngo yivuze biriya bintu ngo twebwe ngo abantu bamwe rwose ngo barababara ngo bagakomereka. Barakomereka kuko ari abahutu. Abandi bagakomereka kuko mushaka gukomeza kuba abatutsi. Abandi mugakomereka iki ko ngira ngo nta n'abatwa bahari. Njye ndi umwana w'Imana ibyo nabivuyemo. Uwo bizababaza azikomereze. Tugomba kuba bo turibo muri Kristo Yesu. Kandi icyo kigirwa mana jyewe ndasezeranye n'Imana ko nzagitera amabuye cyabavamo kitabavamo nzarinda mpfa nkigitera amabuye mu Rwanda kugeza igihe nzabona tugeze ahantu tuvuga ngo twe turi abana b'Imana turi above. Ibyo bintu biri cheap biri hasi cyane rwose. Mwabyemera mutabyemera uko niko Imana ivuga. Ibigirwamana twubakiye hari ahantu mureze kiravuga ngo buri muntu wese atwara ikigirwamana cye mu mutima ngo babyubakiye mu twumba. Hari abantu bafite ibigirwamana bubakiye mu mitima yabo bagendana. Iyo ugiteye amabuye aravuga ngo kuki ikigirwamana cyanjye wagiteye amabuye. Gitera amabuye kuko nashaka kukizongera kudusenyera. Tugomba kuba abana b'Imana tukagenda nk'abana b'Imana. Ibyo bihombo tukabikuramo. Ikindi Imana iduha isezerano iratubwira ngo na kiriya gihombo cy'imibereho mibi nzagicungura. Mwibuke itorero rya mbere ryagenderaga mu butware bwa Kristo baratubwira ngo nta mukene wababagamo ngo basangiraga ibyabo. Jyewe Imana izangirire neza impa amafaranga menshi mbere kuko umuntu abigenza. Ibyo gusaza ngenda mba muto mwabonye ko umuntu asaza uko Imana imwagura mu bukire umutima we ukagenda ushurinkinga uba muto. Mwarabibonye. Reka mbibasobanurire. Nimwitegereza na hano mwitorero. Nimwitegereza abantu bakunda gucumbikira abandi. Cyane cyane bakunda gucumbikira abakene. Ntabwo uzasanga ari abantu bafite amazu manini. Abantu bafite amazu manini ntawe bacumbikira ngo babatinye ko babiba. Ngaho nimumvuguruze. Uko tugenda dukira imitima yacu igenda iba mito. Yewe nifuza gukira umutima wanjye waguka kuko ni uko abana b'Imana basa niko bagenda kuko Imana iduha isezerano
yuko izaduha umugisha mu byo dukora byose. Ariko ntabwo izaduha umugisha kugira ngo tuwirundeho, iduha umugisha kugira ngo n'abandi bahabwe umugisha. Mwambwiye ngo amen ariko. Ariko menye uyu munsi ndateye ibintu byinshi amabuye. Hanyuma icyanyuma Yesu yaducunguye, yaducunguye umuvumo w'urupfu. Iriya mivumo, biriya bihombo byose uko ari bitandatu, yaraje arapfa arazuka aravuga ngo noneho urupfu ndugize irembo, muzajya murunyuramo mujya kwima ubwami bw'ijuru mu bugingo bw'iteka. Haleluya. Hanyuma umunsi azagaruka twimane nawe, gupfa, kubabara, gusonza, gukena, inyota, icyokere n'ibindi byose muzarebe mu byahishuwe igice cya 21 n'icya 22, byose baratubwira ngo dore byose ndabihindura bishya. Igihe tugitegereje icyo gihe, twe twiyeza tukitunganya nk'uko n'abatunganye. Reka ngarukire aha ngaha kuko dufite abantu bari buze gushima Imana, mbasigireyo iminota. Ariko uyu munsi niba wumva urimo kugenda muri kiriya gihombo, ibihombo bitandatu, niba wumva utafitanye ubusabane n'Imana, ukaba waratakaje ubutware bwawe, niba wumva ugenda umutima wawe ugucira urubanza, niba wumva ugenda n'inzangano n'amacakubiri hamwe n'abandi, niba wumva ugenda wumva utega zivamo nk'uko bajye bavuga, ibihombo byarakubanye byinshi, egera Yesu ubwire ngo Umwami Yesu nsubiza mu butware bwanjye, ngende nemye nk'umwana w'Imana, ngende umutima wanjye utancira urubanza, ngende ntawe dufite icyo dupfa. Abantu bashobora kugushakaho amahane ariko ntuzayazane. Bibiliya yavuga ngo murwanye ruhande kubura umuharuro wawe, mubane n'abantu bose amahoro, Imana izaguha umugisha. Dusenge Imana. Ariko niba wumvise Imana ivugana nawe kubwira ngo uyu munsi niwo munsi wawe wo kugaruka mu busabane n'Imana, wo kugaruka mu butware bwawe nk'umwana w'Imana, wo kugaruka mu busabane n'abandi, wo kugaruka mu bugingo bw'iteka, niba umwuka yavuganye nawe uzamura ikiganza ubwira Imana ngo Mana ndaje nditabye. Dusenge Imana. Turagushimye Mwami wacu Yesu Kristo, wabwiye abigishwa bawe ngo icyatumye uza hano mu isi, Mose akandika ibitabo bivuga ngo uyu nguyu naza, abahanuzi bagahanura bakavuga ngo uyu nguyu naza, Zaburi zikavuga uburyo uzaza, ngo kwari kugira ngo dusubize mu butware bwacu. Ndasengera umuntu wese wicaye muri iri teraniro, urebe aho buri muntu wese agenda, urebe aho buri muntu wese aba, urebe aho buri muntu wese ananiriwe, urebe aho buri muntu wese akubitirwa, umusubize mu butware bwe. Imbaraga z'umwuka wera zimanukira aha hantu kugira ngo tugende nk'abana b'Imana. Imbaraga z'umwuka wera zimanukira aha hantu kugira ngo tugende tutabundabunda mu byaha. Imbaraga z'umwuka wera zimanukira ahantu kugira ngo tugende tutari mu nzangano n'amakimbirane. Imbaraga z'umwuka wera zimanukira aha hantu kugira ngo dutangire gukora duhabwa umugisha nawe. Ariko kuruta ibindi byose, imbaraga z'umwuka wera zimanukira aha hantu kugira ngo tukwizere tugendere mu bugingo bw'iteka. Uho umugisha ubwoko bwawe, izina ryawe rihabwa icyubahiro mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo. Amen.